Nanone ndagarutse, mwaramutse neza bakunzi banjye. Ndabakunda, nzajya nkomeza mbibabwire kugeza igihe mwumva ko mubirambiwe, ariko nimunabirambirwa nzajya nkomeza mvuge ko mbakunda, ndabakunda, I love you so much. Murabona ko noneho nagarutse ndi mushyashya, nabazaniye undi mutumirwa. Hari ibintu mutajya mumenya neza kubera ukuntu mbakunda, nanjye ndagenda nkabatoranyiriza koko umuntu uri mu mwuka w'Imana, pana ba bantu baza bababeshya. Rero tugiye kwiga ku ijambo ry'Imana, ariko reka mbanze mbareke uyu muntu atwibwire namwe mumumenye, kuko njye ndamuzi. Turakwakiriye mukozi w'Imana. Turabashimiye ko mutwakiriye kandi muduhaye ikaze kuri Agnes TV Show. Yego. Ni byiza kandi ndishimye. Urakoze cyane. Muri make nabwira abadukurikiye amazina, nitwa Nshutiyimana Abraham cyangwa se Aburahamu Nshutiyimana. Ubwo nabivuze mu Cyongereza. Aha murabyumva namwe nyine aho biba biganisha. Hari ukuntu Imana wenda iba yarahaye n'abantu bakamenya izindi ndimi, ntawamenya. Ariko Abraham nshuti y'Imana, Imana iguha umugisha, turakwishimiye. Yego, nanjye ndabishimiye cyane. Rero uburyo nkuzi, ngewe nkuzi nk'umukozi w'Imana, ariko ndetse umwana w'Imana. Gusa wowe ushobora kutwibwira mu buryo burambuye, Imana uyikunda gute, muziranye hehe, uyikorera iki? Sinzi niba unayanga bingana gute, niba uyikunda bingana, njye nsimbizi. Icyo nkuziho ni uko uri umuntu w'Imana. Rero ushobora kutwibwira birambuye, ukatubwira: ndi muntu ki, nkora iki, nkunda Imana mu buhe buryo, nyizi gute, sinyizi, ukatubwiza ukuri. Ibigaragara nawe urabizi, hari akantu ushyizemo gasa nkaho katari keza, ngo ni abanyanga, ariko ni ibintu bidashoboka. Ntabwo bishoboka ko njye nakanga Imana. Amen. Mu by'ukuri, mu magambo make, Imana nyikunda byuzuye kuko iri hejuru y'ababyeyi banjye, inkorera ibirenze kurusha ababyeyi banjye. Icyo kiri mu bimwe bituma nyikunda cyane. Amen. Imana nabonye ko nta kindi navuga nayikorera cyangwa se nayiha cyabasha kuyishimisha, ariko kuyikorera ni uko ngira umutima unyuzwe Amen. muri njyewe kandi nkumva nyimenekeye. Hallelujah. Nkagira inzara n'inyota byo kumva ashatse Imana. Ariko Imana ndayikunda akarusho nshidikanya neza cyane, neza cyane. Ntabwo njya shidikanya ko Imana nanjye nkunda. Hallelujah. Njya shidikanya ku rukundo wenda chéri wanjye yankunda, ndashidikanya ku rw'umubyeyi yankunda, ariko urukundo Agnes Imana inkunda ntabwo njya ndushidikanya habe na gatoya, Hallelujah. kuko muri byose inkorera mbona ko inyitayeho. Nubwo naba ndi umuntu mwiza, ariko inkunda kurushaho. Niyo mpamvu nanjye Dawidi yabivuze neza avuga ngo: "Ku bw'ibyo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka." Hallelujah. Navuga byinshi, ariko Imana ndayikunda muri make. Urakoze cyane, ni umukunzi w'Imana, murabyumva. N'ubundi na kera Abrahamu yari inshuti y'Imana. Kuri iyi nshuro rero dufite undi Abrahamu noneho nanone atari mu ba kera. Hari umuririmbyi uvuga ngo abo kera biringiraga Imana bari bafite amahoro. Ubwo nawe urayafite? Cyane kurushaho cyane, uranabibona, uranabibona. Ngo muri kubibona, simbizi, ngewe amaso yanjye banza afite ikibazo. Muri kubona ko amahoro uyu muntu ayuzuye. Rero reka tukwakire mu buryo ukoreramo Imana, ariko cyane cyane ntabwo nzi ngo sinzi, ariko icyo numva nshaka ni uko tukwakira, ariko ukatwibwira. Ntabwo watwibwiye neza. Yatubwiye ngo yitwa Abrahamu nshuti y'Imana, ariko niba ari umukobwa, niba ari umugabo, niba ari umukecuru, niba ari umusaza, ntabwo mbizi, ntababeshye. Niba ari akabebe, ngewe ntago nzi ngo uyu muntu ni muntu ki. Mwebwe buriya muri kubona muri kumumenya? Mbajije ikibazo gikomeye ariko gisa nkaho cyoroshye ku muntu ureba utari impumyi. Mu bigaragara ndi umusore. Ndi umusore, ikindi nkaba ndi umugabo wo guhamya ibya Kirisito. Amen. Wow. Mu Rwanda no kugera ku mpera y'isi. Ariko aba batumirwa njya mbazanira mujya mubibonara, urumva ukuntu adusubije mu bwenge bwinshi. Aragira ati ndi umusore ariko kandi ndi n'umugabo wo guhamya ibya Kristo. Imana iguhe umugisha, duhamirize rero, turakwakiriye. Reka musengere kugira ngo tumwakire mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Mana yacu, Mana nziza yo kwizerwa, yo kwiringirwa, ufite imbaraga, urakomeye, urahambaye. Turagushimira uburinzi bukomeye Mana uduha buri munsi, buri gitondo, buri manywa, buri joro, buri gicuku. Ujya ubana natwe ukaduha imbaraga, ukadukomeza, ukaturinda, ndetse amarembo y'ikuzimu ntabwo ajya apfa kutunyeganyeza, ahubwo ukomeza kudufata ukuboko ntuturekure. Ndagushimye rero kubw'uyu mukozi wawe uri imbere yacu, reka umukoreshe iby'ubutwari kandi uvugire muri we, natwe duteze amatwi y'umutima n'ay'umubiri kugira ngo twumve udushakaho iki, udukeneyeho iki, ukeneye ko tuba abandi. Mu izina rya Yesu Kristo turakumva cyane, korera muri we cyane, tuguteze amatwi cyane. Urakoze kuri mu ruhande rwacu none n'iteka ryose. Amen. Turakwakiriye mukozi w'Imana. Ni byiza kuba ndi hano. Nshimiye Imana cyane kandi nanjye ndumva nishimye. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Hanyuma yo kuba utera imbaraga, burya ijambo ry'Imana ribasha no kurema, rigakiriyetinga ibintu bitariho cyangwa se rikashyiraho ibitariho. Ikindi njya ninya cyane ni uko ijambo ry'Imana ribasha no gukuraho, rigakuraho ibiriho. Bishobora kuba byakozwe n'abantu cyangwa se byakozwe n'amaboko akomeye, ariko ijambo ry'Imana rishobora kubikuraho rwose. Amen. Ndetse rishobora no kurema iby'amaboko yoroshye. Hallelujah. Bivuze ngo iyi Mana yacu ikomeye cyane kurushaho. Ni byiza tujye kuganira ijambo ry'Imana, ariko numva nabwira isi yose n'abadukurikiye, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe Pawulo yavuze by'imperuka, aravuga ngo icyo gihe abantu bazaba batashaka kumva, ahubwo amatwi yabo azaba ashaka kumva ibijyanye n'irari ryabo. Igihe turimo bisa nk'aho icyo gihe turimo narebye, ariko iminsi y'imperuka ivuze iki? Iminsi y'imperuka ni igihe azaba ari igihe kigoye, kandi icyo gihe kizajya gicanga abanyabwenge rimwe na rimwe, ariko n'umuswa wubaha Uwiteka. Esaya we yabihanuye neza, aravuga ngo dore iyo nzira izaba ariyo kwera. Arangije aravuga ngo niyo yaba umuswa ntabwo azayiyoba, ahubwo azaba ari inzira yo kwera. Aravuga ngo dore uwanduye ntabwo azayinyuramo. Amen. Iyo minsi tuyisohoyemo, tugiye kwiga amagambo avuga ngo kuba uzwi n'Imana hari icyo bikugira cyo. Kuba Imana igukunda, kuba Imana ikuzi, kuba nawe ukunda Imana, hari icyo bikugira cyo. Bivuze ngo bikugira cyo mu gihe kimeze gite, uri ahagana he, uri kumwe n'abandi, mbese nyine bikugira cyo mu gihe kimeze gute, uri hehe, uri ahagana he, uri kumwe n'abandi. Ibyo nibyo tugiye kuvuganiraho ku ijambo ry'Imana. Turasoma, turasanga kadusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya. Katubanze muri Ezekiyeli. Ezekiyeli ibice 5. Nari mvuze ngo reka dusome amagambo y'Imana dusanga muri Ezekiyeli, ni ibice 5 umurongo wa mbere. Ni amagambo akomeye cyane, cyangwa se n'ubuhanuzi bukomeye cyane uyu Ezekiyeli yahanuye, yahanuriraga i Yerusalemu. Umurongo wa mbere avuga ngo nuko rero umwana w'umuntu wishakira inkota icyaye imeze nk'icyuma cyogosha, maze ukende uyinyuze ku mutwe wawe no ku bwanwa bwawe, maze wishakire iminzani yo gupimisha ubone kugabanya umusatsi. Amen. Kimwe cya gatatu cyawo uzagitwikire mu bwanwa, uzagitwikire mu murwa hagati igihe iminsi yo kugota izaba irangiye, kandi uzende kimwe cya gatatu cyawo ugicagaguze inkota mu mpande zawo, na kimwe cya gatatu cyawo uzakinyanyagize mu muyaga, nanjye nzagikurikiza inkota. Amen. Umurongo wa gatatu aravuze ngo uzahakure muke upfunyike mu binyita by'umwambaro wawe, kandi uzende muke muri wo ujugunye mu muriro hagati ugurumane, niho umuriro uzaturuka ugere ku nzu ya Isirayeli yose. Amen. Amen. Turongera dusome andi magambo makeya aboneka mu gitabo cyo Kuva, ni igitabo cya kabiri uturutse mu Isezerano rya Kera. Ni ibice 33, ku murongo wa 13 haravuga ngo: "Nuko niba nkugiriyeho umugisha koko, nyereka imigambi yawe kugira ngo mumenye, mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha, kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe." Aramusubiza ati: "Ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure." Mose aramubwira ati: "Ubwanjye nutajyana natwe, nudukura ino, ikizamenyekanya yuko njye n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha niki? Si uko ujyana natwe, bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi?" Dusomye amagambo menshi ndetse asa nk'aho akomeye, amagambo dusanga muri Ezekiyeli. Haleluya! Amen. Haleluya! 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 Nshimiye Imana yuko Imana ishimwe. ijya itureba ikamenya ngo no mu bantu benshi uri, n'ahantu henshi uri, no mu gihe gitandukanye uri, ikamenya yuko wowe nayo hari relationship mufitanye kuko wayemereye. Dusomye ubuhanuzi bukomeye cyane. Ezekiyeli uyu yari umuhanuzi wo mu gihe kigoranye, nakita yuko cyari igihe abantu barushijeho gusayisha, bajya mu bibi, bakora ibibi, bagomera Imana, baramya ibigirwamana. Ariko Imana imuha ubuhanuzi bukomeye cyane bwasabwaga kumva n'umuhanga, cyangwa se kugira umuhanga abwumve. Yerekanisha ikimenyetso cy'umusatsi, yerekanisha ikimenyetso cy'umusatsi cyo kugira ngo ubuhanuzi bwumvikane. Uwiteka arangije mwerekwa abwira Ezekiyeli, aramubwira ngo: "Dore ufate umusatsi uwupfunyike, cyangwa se uwugabanye uko ndi bukubwire." Arangira aramubwira ngo: "Dore ufate muke wucagagure, undi uwujugunye mu muriro, undi uwutere mu muyaga, nanjye nzawukurikiza inkota." Arangira aramubwira ngo: "Ariko ufateho muke upfunyike ku binyita by'umwambaro wawe." Amen. Haleluya! Haleluya! Aya ni amagambo akomeye, cyangwa se ni ubuhanuzi bukomeye busaba gushyira mu nyurabwenge cyane. Ariko icyo byari bivuze kuri Yerusalemu, abantu bari baragomeye Imana, barabaye babi cyane, ariko Imana igambirira kubahana, cyangwa se ibihano bibageraho. Iravuga ngo nubwo bimeze gutya muri uyu mugwa wa Yerusalemu, harimo abakora ibyaha, harimo abanshumuza, harimo abakora ibitandukanye, avuga ngo ariko hariho abandi bibeta bakavuga Imana, hariho abandi bakorera Imana no mu gihe kigoye, hariho abandi bakorera Imana nubwo baba bababuze, hariho abandi banyubaha bari no hagati y'ibyaha, hari n'abandi banyubaha bafite uburyo banabikora, ndetse bakanabahata gukora ibyaha. Imana iravuga ngo ariko abo ngabo nzi ko bahari. Haleluya! Haleluya! Ndashima Imana cyane, iratureba ikamenya na wa muntu ukiranuka aho yihishe, wa muntu ukiranuka aho abantu batamubona, Imana nayo ikamumenya. Haleluya! Ubwo icyo bivuze ni iki rero? Imana irangije ibwira Ezekiyeli, amubwira ngo nubwo bimeze bityo, uyu musatsi ngiye kugenza gutyo, nubwo aba bantu bagiye kubona ibyago, ariko hari abo nzi, hari abo nitegereza ngende mu ijoro, abo ngabo nzabashyira ku binyita byanjye, bazagubwa neza no mu gihe gikomeye. Niyo mpamvu Dawidi yabivuze, arabivuga muri Zaburi, abivuga neza, avuga ni muri Zaburi ya 84, aravuga ngo hahigwa mu nzu y'Imana ubudasiba, barangiza bakayishima. Aravuga ngo abo ngabo niyo banyuze mu gikombe cya bahindura ahantu h'amasoko. Haleluya! Bahindura ahantu h'amasoko, maze imvura y'umuhindo igacyamika imigisha. Bivuze ngo wowe uba mu nzu y'Imana, wowe wubaha Imana, wowe wumva ushaka Imana, wowe uyishakana umwete no mu gihe kigoye. Haleluya! Amen. Igihe hari igikombe cya Baka. Igikombe cya Baka ni iki? Ni igihe abandi bameze nabi. Njya mbyumva cyane, hari igihe abandi bakureba bitewe n'ibibazo urimo, bakumva ari imbaraga zarangira, akavuga ati: "Aburahamu, bitewe n'uko nkubona n'ibigeragezo ufite, imbaraga zanjye zarangira." Uretse n'ibyo, hari n'ibibazo biba biri rusange, abantu bagacika intege, bagafata imyanzuro yo kuva ku Mana, abandi bakagira kwiheba. Ariko wa wundi ubaheraho Imana, wa wundi ufite icyo aziranyeho n'Imana kuko ayubaha, no mu gikombe cya Baka. Ahindura ahantu heza amasoko, maze ikindi imvura y'umuhindo igacyamika imigisha muri we, muri abo bubaha Imana. Haleluya. Bivuze ngo dukeneye Imana kugira ngo idushire ku kinyita cyayo. Idushire ku kinyita cyayo. Haleluya. Muntu dukurikiye, nakubwira ngo emerera Imana igushyire ku kinyita cyayo. Mu bihe nk'ibi ngibi hari imyanzuro izafatwa n'Imana kuko abantu bakabije kuba babi. Hari imyanzuro izafatwa n'Imana kuko abantu bakabije kuyigomera. Ariko hari n'indi myanzuro myiza izafatwa n'Imana ku bwa ba bantu baretse gukora ibyaha kandi uburyo bwo kubikora buhari. Ba bantu bemeye gukiranuka mu gihe kigoye, ba bantu bemeye gukorera Imana no mu gihe ibibagwanya ari byinshi. Haleluya. Abo bantu Imana hari uburyo bateganyiriza. Hari aho ibateganyiriza kuba, hari n'ibyo bateganyiriza bazarya. Mu buryo bwose bwiza Imana ifite uburyo iteganyiriza abantu bayo. Amen. Amen. Haleluya. Dushimiye Imana rero. Dusomye andi magambo Mose yari n'ikiganiro yagiranye n'Imana cyangwa se yagiranye n'Uwiteka. Ubu bwoko bw'Abisirayeli bwari bwagize kugomera Imana. Imana irababara cyane, irababara ivuga ngo ubu bwoko nabukuje ibitangaza muri Egiputa bubireba n'amaso yabwo. Ntabwo nabivugaho byinshi ariko murabizi, uhereye kera muri Egiputa Imana yagendanaga nabo igakora ibitangaza ndetse byanatunguraga Abisirayeli. Amen. Ariko bayigira kuyishidikanyaho bageze mu gihe kigoye, bababaza Imana. Irangije Imana igira ikiganiro na Mose, ibwira Mose, iramubwira ati ubwoko nibugonda ijosi, ntabwo bunyumvira, ntabwo bwita ku byo nkora. Haleluya. Ariko Imana navuga ngo wirinde kwibagirwa ibyo Imana yagukoreye, ujye usubiza amaso inyuma uzirikane ibitangaza Imana yakoreye kuri wowe. Niwarangiza wumve bigukomeje, wumve wongeye kugirira Imana icyizere, wumve utayitakaza, wumve Imana yaba Imana yawe bwite. Haleluya. Bivuze ngo Mose aragenda agirana ikiganiro n'Uwiteka. Uwiteka aramubwira ngo dore ubu bwoko nibugonda ijosi, ntabwo bushaka kunyubaha, ahubwo hari ikindi burariki. Imana yanzura mu mutima iravuga ngo ntabwo najyana n'ubu bwoko. Mose aravuga ngo Uwiteka nibyo bwakurakaje, turi abantu twakoze ibyangwa n'amaso yawe, ati ariko nutajyana natwe niki cyatumenyekanisha mu banyamahanga, mu batwubaha, mu bandi bakora ibyaha? Niki cyatumenyekanisha ko tukubaha cyangwa se ko twakugireho umugisha? Ariko nshimire Imana ko itubabarira no mu gihe twakoze ibyaha. Imana iyo utigarukiye tukazana umutima umenetse, tukumva yuko Imana ari Imana yacu, iratweza ikatubabarira, yarangiza igakomeza isezerano yagiranye natwe, kuko Imana, haleluya, Imana yacu ni Imana y'isezerano, ntabwo ari Imana si nk'umwana w'umuntu ngo yirengagize cyangwa yibagirwe, ahubwo izirikana isezerano yagiranye nawe. Niyo mpamvu nakubwira ngo wowe udukurikiye, uko waba uri kose, warasubiye inyuma, waratambikiriye, icyo navuze mu batanyuba ndaje ngisohoze kuri wowe unkurikiye, kuri wowe wanyemereye, kuri wowe wangarukiye, ndaje ngisohoze. Imana iravuga ngo ni koko ndabyumvishe, nzajyana namwe, nzajyana namwe, nzabagenda imbere ku manywa inkingi izajya ijyana namwe, izajya ibagenda imbere. Haleluya. Ibwira Mose, iramubwira ngo dore nijoro inkingi y'umuriro izajya ibayobora, kandi aho uko nzajya mbategeka azaba ariko muzajya mujyana namwe. Amen. Haleluya. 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 Nakubwira ngo wowe udukurikiye, Imana iragushaka kandi iragukeneye. Uri umuntu utandukanye n'abandi bose, ugomba kuba uri ubundi bwoko butandukanye na Egiputa, butandukanye n'abandi. Haleluya. Aho abandi batakuba, aho abandi batubaha Imana, ukumva ugomba kuba ufite itandukaniro. Imana ikakugira undi muntu, ikakuvuga andi magambo, haleluya, ikakugambiriraho indi migambi, ikagushyiraho irindi sezerano ry'ubugingo ndetse n'iry'ubuzima bwiza. Iyi Imana yacu ni iy'urukundo, ntabwo yakutererana, nta nubwo yakugirira nabi, ahubwo yo ikwitura ineza atari uko wakoze ibyiza. Amen. Ahubwo guca bugufi, umutima umenetse, umutima umenetse. Twasomye amagambo y'Imana muri Ezekiyeli ibyo yahanuye, ariko bivuze ngo uramugwa Yerusalemu, abantu bakoraga ibibi bagasambana, bakanywa inzoga, bakagira ute, bivuze ngo nawe warimo ukijijwe. Satani yakwerekaga uburyo bwose bwo kuba wamukorera. Akakwereka uburyo bwose bwo kuba wakora ibibi n'inzira zihariye, ndetse hakabona motivation z'abantu cyangwa se z'uburyo bwose, ariko aba bantu bakagira kugambirira mu mutima. Haleluya. Haleluya. Imana. Bakavuga ngo iyi Mana twamenye mu mutima no mu gihe kigoye Haleluya. tukwiye kuyikorera no mu gihe kigoye. Yemwe banatesha, ukavuga ngo Imana yacu ni imbabazi, bakagenda bagaca bugufi. Imana nayo ntabwo yabirengagije, yaravuze ngo dore ndabapfunyika ku kinyita, Ku kinyita. hari aho mbateganyiriza, Haleluya. abo bazagubwa neza. Abatazi ikinyita, ni uku umuntu azirika umwenda, yarangiza ahapfundikiye cyane ku bamama, wenda agapfunyika igitenge bene ahangaha. Amen. Aha niho ku kinyita, bivuze ngo uyu Haleluya. muntu aba arinzwe mu buryo bukomeye cyane, Amen. Haleluya. aba arinzwe mu buryo buhambaye. Niyo mpamvu bivuze ngo iyi Mana yagupfunyitse ku kinyita, ubu undi muntu ikuvugaho andi magambo atandukanye n'ay'abantu bakuvuzeho. Imyanzuro yafashwe mu nama ivaho, kuko Imana ari iy'urukundo kandi Amen. ari iy'isezerano. Ni ukuri. Ikarushaho gukomeza isezerano yagiranye nawe nubwo waba Haleluya. waratambikiriye. Imana Ariko ishimwe. nakubwira ngo wowe udukurikiye, emerera Imana, wumve ko uyishaka, wumve ko hari uwundi muntu ukeneye kuba we, Ni ukuri. ukagira itandukaniro hagati y'abanyamahanga. Njya nkunda amagambo Daniyeli, uyu Daniyeli yari umunyebaburoni, umwami aza kubanyaga, ni muri Daniyeli ibice 2, aza kubanyaga, arangije abajyana mu gihugu cy'iwabo ari abanyagano, ariko bagira amahirwe yo kugera ibwami. Ariko agambira mu mutima, aravuga ngo dore mfite uburyo bwo kuba nakiyanduza, Amen. mfite uburyo bwo kuba nafata icyo nshaka. Haleluya. Haleluya. Dukeneye abantu muri iki gihe bavuga ngo nubwo mfite uburyo bwo kuba nakora iki, nakora icyaha. Haleluya. Amen. Aba bantu turabakeneye, bagira kugambirira mu mutima. Aravuga ngo nubwo mfite uburyo bwo gukora ibyaha, iyi Mana namenye kera y'Abayuda cyangwa se iyi Mana yacu, ntabwo nayihemukira. Agambira mu mutima kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Amen. Haleluya. Ni ukuri. Nuko Imana nawe ntiyamukoze isoni. Habazaho igihe umwami arota inzozi. Ariko ndagira ngo twibukiranye intego twatangiye tuvuga ngo kuba itandukaniro ry'umuntu w'Imana cyangwa se ry'umuntu ushaka Imana riri hagati y'abandi bantu. Amen. Umwami arota inzozi, ariko haza ikibazo cyo kuzibagirwa. Aravuga ngo mbese inzozi narose, ariko hazaho guhangayika bitewe n'inzozi yari yarose, kuko yumvaga hari ikintu yarose gikomeye, ariko byose byari umugambi w'Imana. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbabwire imbaraga ziba mu kuba ubana n'Imana. Izi mbaraga zirakomeye kandi zirahambaye. Umwami arabyibagirwa, bahamagara abapfumu n'abanyabwenge n'abakonikoni, birabacanga. Arababwira ngo twe dusobanura izo utubwiye, ntabwo twabasha kumenya ibihishwe, ariko nshimira Imana yacu ijya imenya ibihishwe, ikamenya na bya bindi byo mu mwijima, ikabimenya. Bivuze ngo uko waba uri kose, ikureba mu byiza byawe no mu bibi byose. Ariko navuga ngo emerera Imana, Amen. emerera Imana, uze hafi yayo, nayo irakugirira neza. Amen. Daniyeli arabyumva na bagenzi be, agira igitekerezo, aravuga ngo mbese iyi Imana nimba iri kumwe natwe, nimba yarabanaga na ba sogokuruza, nimba ari Imana y'isezerano, ntabwo yatwirengagiza. Aravuga ngo ni gute twebwe twamenye Imana twapfana n'abanyamahanga, twapfana n'abakonikoni, Ntabwo byakunda. twapfana n'abapfumu? Ntiwemere kuba usenga yuko wapfana n'abandi, ahubwo uvuge ngo njye namenye Imana, hari undi muntu nshaka kubaho, hari ubundi bwisho nshaka kuba bwo. Haleluya. Amen. Wumva ugize icyifuzo, uvuge ngo hari ubundi bwihisho nshaka kujyamo, hari undi muntu nshaka guhinduka we, kuko ntabwo nasa n'abandi, kuko nkora ibitandukanye nabyo, kandi ni ubwoko butura ukwabwo. Wongere uvuge ngo hari irindi sezerano Imana yangizeho. Ibyo bintu Daniel arabizirikana, arangije abwira bagenzi be, ababwira ngo ntabwo byashoboka, nimuze twegereye Imana yacu. Amen. Nubwo turi abanyabyaha, aravuga ngo nimuze twegereye Imana, ifite kutugirira neza. Arangije baragenda barasenga. Nakunze imbaraga ziba mu masengesho. Amen. Imana ibana nabo. Daniyeli arangije mu gicuku cya nijoro, Imana imwereka inzozi, arangije azibwira umwami zose uko ziri n'ubusobanuro bwabyo. Imana iteza umwami kumwimika no kumushyira ku rwego rwo hejuru. Aravuga ngo nyamara nabonye umwuka w'Imana ari muri wowe. Haleluya. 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 Mureke dushake ubwami bw'Imana, Imana ishimwe. ubwami bw'Imana buze muri twe, umwuka wera akora imirimo. Amen. Ndagushimiye wowe udukurikiye, ariko nakubwira ngo egeza umutima hafi, wumva ushaka Imana kurushaho, wumve ko ugomba kuba undi muntu. Umve ko ugomba kugira itandukaniro n'abandi, umve ko ugomba kuba hatandukanye n'abandi. Nubwo uri mu bihe bigoye, we bigutota gukora ibyaha, mu ntambara urwana n'ibyaha, komeza umutima wawe no mu bihe bigoye, uvuge ngo njye hari icyo nagambiriye kandi hari icyo nshaka. Wumve ushaka kongera kuza hafi y'Imana, iguteganyiriza ibyiza byinshi, iguteganyiriza ubundi burinzi, kandi ifite gukomeza isezerano yagiranye nawe, ikajyana nawe, ikohereza inkingi y'igicu ikakuyobora no mu gihe kigoye, no mu gihe cy'umwijima ikakumurikira, no mu gihe cya baka ukabona ibyiza. Haleluya. Ndumva nakubwira ngo egera Imana. Ubu ni ubuhanuzi bukomeye. Umva ushaka Imana cyane, niwarangiza nayo irakwegera ndetse irarushaho gukora ibyiza. Tugiye gusenga Imana mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, uri kumwe natwe, wabanye natwe, kandi tugushimiye yuko ijambo ryawe ari ijambo, niko wabwiye Yesaya, uramubwira ngo dore ijambo ryanjye ntabwo ryasubiraho ritarakora icyo waritumye gukora. Bivuze ngo iri jambo njyatuye ku bantu bose, ku muntu wese ukwemereye akaba agushaka, akaba yumva hari impinduka zahinduka kuri we, ndetse akaba yumva hari ibintu yahindura, na warangiza ukamugirira neza. Mwaturiyeho urukundo ruturuka kuri wowe. Imbabazi zawe nizibe ku muntu wese ugushaka, kandi urushaho kumugirira neza. Turi mu gihe kigoye kiruhije, isi ya none abantu benshi bahenebereye, ariko abagushakana umwete nzi ko bakunda, kandi nzi ko hari ibyiza ubagambiriyeho, no mu gikombe cya baka bazagubwa neza. Niko Dawidi yavuze, aravuga ngo nyamara nubwo bizaba bimeze gutyo, imvura y'umuhindo izacyamika imigisha muri bo, maze umuntu wese wo muri bo azaboneka mu maso y'Imana ari Siyoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Iyi Mana iradukunda, uradukunda, ntabwo turushidikanya ku rukundo dukunda. Niyo mpamvu tuzanye imitima. Uyu muntu uri imbere yawe, natwe turi imbere yawe, mu mitima y'Abanyarwanda, mu mitima y'isi yose y'abumvishe ubu butumwa, nubahereze kugambirira muri bo, kandi Umwuka Wera mubatumyeho.